ngo kubaze mu byo uri kunyura mu imoso none uri kubyitwara mu gute uri kubyakira gute ese ntibyashoboka ko ibyo uri kunyura mu imoso none bishobora kukubera imbogamizi yo kutagera ku ntego y'ubuzima bwawe itekerezeho uvuge ese ibi bintu ndimo wenda washe guhisha twabahoka ko wabivuga urumva aribyo ariko bigomba kumera cyangwa se urumva ariki wakora kugira ngo ubashe gukira nuko waganiriza inshuti nuko wabiceceka niki ariko buri za abantu banje amwerere mwese abatuye muri Afrika muri Amerika mwese abadukurikirana buri munsi ko bukeye nuko bwije tubahaye ikaze mwisange muri kumwe mutware Bienvenue nk'ibisanzwe tugiye gukomeza tuganire uko Imana idushoboza ndashimira abantu badukurikiranye ikiganiro twakoze ejo Imana mwijobereze umugisha hari abate commentaire uko babyumva hari abampamagaye mwese ndabifuriza umugisha uva ku Mana dukomeje kuganira n'ubundi uko Imana idushoboza ejo nabahaye story ukundo nakoze accident ariko abantu bagiye banyandikira tugenda tuganira byinshi bitandukanye bamwe barambwira ati se nihe ukura umutima ukubabarira umuntu cyangwa se ibyo bintu arabandi bambwira ati ibyo bintu ngo birakomeye cyane ariko njyewe kuri njyewe ukuntu byumva n'ukuntu nabyakiriye mu by'ukuri ntabwo byari byoroshe ariko nagiriwe amahirwe yo kwakira yo kubyakira no kubana nabyo ndetse no kugira imbaraga zo kubasha kubabarira icyo nico gikomeye cyane navuga ati Imana yamfashije nagize amahirwe yo kubyakira ngira n'imbaraga yo kubasha kumva ko ngomba kubabarira umuntu actually ntabwo byabaye immediately kuko nakomeje kubigendera nkuko umuntu ashobora kuvunika agakomeza kugendera kumvuna ariko bidakuye yuko yavunitse ibyo bintu n'ibintu bibiri bitandukanye urashobora kuvunika actually ukanababara cyane ariko ugakomeza ukagendera ku mvune ikurimo ugakomeza ukagenda ariko bitakuye uko wavunitse nanje nabigendeyeho cyane actually umwaka urashize ntago nahise mbivuga cyangwa se mbisharinga immediately nakomeje kugira inama nishe umutima nibwira ati se bino bintu nabivuga cyangwa sinabivuga ariko umutima ukomeza kumbwira ati n'ubundi waramubabariye nta mpamvu yatuma utabivuga Imana rero ndashimira ko yamfashije kabasha kubohoka bika nkabyakira kaba ndi kwisharinga nawe ukaba wabyumva nawe hari umuntu wabarakugiriye nabi mu buzima bwawe mu buryo bumwe cyangwa se ubundi kubera ko abantu uriya baragoye cyane abantu baragoye cyane kandi abantu baroroshe abantu baragoye kubana kandi baroroshe kubana bitewe n'ukuntu wakiriye kubana n'umuntu runaka kandi wenda nk'iyo dusomye bibiri ijambo ry'Imana izivuga ngo mubane n'abantu bose amahoro mubane n'abantu bose amahoro yo so bishatse kuvuga ko abantu yaterwa nawe kuko ariko abantu baza kuba abantu ariko habayeho umuntu uwo ubwawe urumva ko ugomba kubana n'abantu bose amahoro nundi akabyumva icyo gihe abantu bose babana amahoro ikibazo ni uko wewe ubwawe cyangwa se njyewe wumva ko ndashobora kubana n'undi muntu neza icyo gihe iyo spirit iragenda ikimiritupringa ikaba nyinshi mu bantu none ugasanga abantu babayeho mu buzima batumvikana mu cyangwa se mu buzima bugoye cyane ariko ibyo byose biterwa n'ukuntu wakiriye situation uriya titukemere yuko umubabaro utuma tutagera ku ntego y'ubuzima bwacu birashoboka iyo ugize umubabaro none umubabaro ukawukoresha ibikorwa bitari ngombwa icyo gihe byatuma umubabaro ushobora gutuma utagera ku ntego y'ubuzima bwawe ariko umubabaro mu yindi nzira ashobora kuba motivation yo kugira ngo ubashe kugera muri destination yawe cyangwa se ku
ukagera ku ntego y'ubuzima bwawe kwera kwaciye mu mibabaro bazavuga ngo izahabu kugira ngo uyitwe izahabu nuko yabanje guca mu muriro rero kugira ngo nawe ubashe kuba umuntu ushikamye cyangwa se uhagaze wemye nuko ugomba guca mu bintu bigoye ukabicamo ugaca mu bintu biteye ubwoba ukabihurukamo nico gi uvamo muri ibyo bihe ukumva uri strong yeah arumuntu shaberetse kuvuga je bundi aravuga ati buriye nkiyo igihugu kiri mu mahoro menshi cyangwa se nkiyo gifite umutekano mwinshi nibwo bashamwe imbaraga nyinshi mu bundi buryo butagaragara bwo kwitegura ikindi cyose gishobora kuba muri ico gihugu cyangwa se mu buryo bw'intambara kiyo harimwo amahoro menshi mu bundi buryo muzindi nzego habaro imyitegura ikomeye yo kwitegura anything any situation can happen bad baba ritayari kuba bashobora gufightinga kugira ngo babashe kugwanira amahoro akomeze arambe rero nawe sinzi ibyo uri kunyuramo mu buzima bwawe today urashaka kuba uri kunyura mu bikomeye cyangwa se uri kunyura mu byo ntazi actually ariko ndagira ngo kubaze mu byo uri kunyura mu munsi wa none uri kubyitwara mu gute uri kubyakira gute ese ntibyashoboka ko ibyo uri kunyura mu munsi wa none bishobora kukubera imbogamizi yo kutagera ku ntego y'ubuzima bwawe itekerezeho uvuge se ibi bintu ndimo wenda washe guhisha twabahoka ko wabivuga urumva aribyo ariko bigomba kumera cyangwa se urumva ariki wakora kugira ngo ubashe gukira nuko waganiriza inshuti nuko wabiceceka niki ariko buriya kiyo ufite ikintu muri wewe still ukagiceceka cyane ntabwo gikira no biba byiza yuko ni wa buri inshuti yawe wenda wisanzuye kubera ko sinakubwira ngo inshuti wizeye kuko buriya biragoye cyane kwizera umwana w'umuntu kandi bibiliya itubwira ngo uwizera umwana w'umuntu avumwe kubera ko buriya urashobora kugira inshuti yego ariko ntabwo ushobora kwizera umuntu ijana ku ijana kubera ko umuntu arashobora kuguhinduka ukibaza ati se uyu ni Mutware narinzi uyu ni Bene narinzi uyu ni Bienvenue narinzi koko ya rero abantu baragoya ushobora kwisanzura ku muntu ukamubwira ibyawe kuremerere ariko biraguye kwizera umwana w'umuntu so ibyo uri kunyura mu munsi wa none fata umwanya wawe reba inshuti yawe ya hafi umuganiriza umubwire ati ino situasiyo ni ko bimeze gutya niki nakora kugira ngo bigende neza cyane kurushaho so nicyo cyagira icyo kimaze muri ubuzima intego y'iyi message y'umunsi wa none ndashaka kukubwira uwo mwana w'umukobwa uwo mwana w'umuhungu udukurikiranya n'amasaha ndashaka kubaza si ibyo uri kunyuramo ntibishobora kuba imbogamizi y'ubuzima bwawe bwiza bw'ejo hazaza uri kubyitwaramo ute kubera ko kuko nabivuze agahinda gakabije tukakemerera muri wowe gashobora kuba imbogamizi yo kutagera ku ntego y'ubuzima bwawe bifightingire cyangwa se ubigwanirire kugeza utabyemeye ko bishobora kubaho rero ndatinze wenda historia navuze ejo yukundu nakoze accident y'imodoka actually njyewe narababariye kandi nubwo wenda bitari byoroshe ariko nagize umutima wo kubabarira kandi ashimira Imana yabimfashijemo kuba nabasha kubabarira mu ndambwira ati kubera ko iby'isi ibyo tubonera mu isi ni komeze yahereze imbaraga zo kudukurikirana uko bukeye n'uko bwije murakoze cyane.